nabaye umusirikare nibyo rwose nabayewe nabivuze ko nakoreye leta nabaye umusirikare kugeza muri 2005 nimba yarabayeho umusirikare ibyo nibye ni na byiza yaba yararwaniye igihugu yanarwaniye na Rayon Sports abafana bawe turirimba twambaye ubururu n'umweru numva tokumanyira bare mwa umuyobozi mushasha twamubonye muvandimwe umutezeho iki icyo tumutezeho ubundi ngewe by'umwihariko ngewe ngewe nkunda Rayon Sports sinana bana perezida wayo kuko nta kintu ufite twebwe dushaka umuyobozi ufite akana pa na nduzubeshya beshya ngo ngiye kububakira remigo nta kane na kintu afite cyangwa nje kubaha ibikombe ntabiduhe nanatugure n'abakinnyi uwo ari we wese uko yabameze kose njyewe uriya mu perezida ndamwishimiye Imana umumugisha ako nyine nyine nanjye aze kunyigaragariza nyereka nsuhuze nk'umufana nka marayika muhe n'umugisha ntese si byo uri umwiza ese gute ko na sadata za mwakomye amashyi mukaririmba mu murera mukayitera ariko nyuma mukaba muri kumuvuma oya ngenda senga nta nubwo twamuvumye uratubeshye nyine twara byatubwiye dusanga nawe bihuriye nitwa tumusengeye dusanga amasengesho ntari no kurenga igicu ubwo nyine natwe duhita tubona uwo ari we ariko njye nizeye kuriya uriya nubwo naramumenya neza pese njye kukubeshya ariko njye nizeye ko azakora akazi kose nta kibazo yihoreye nta kiba niki mwiteze ekipe amayekipe yandi yariteguye yaguze abakinnyi yatumwiteguye aho igeze mwebwe mwari muri sadate muri komite n'ibindi nk'ibyo nta n'ibya sadate twe twari turi mu gahinda kacu tubona izindi kipe zigura zizana abakinnyi twe turi aho ngaho turi mu gahinda twebwe abakinnyi turabafite reka nkubwire muvandimwe ibyo kuvuga ngo bafite abakinnyi bakomeye bari andi makipe yose ibyo yaba igikona yaba na Kigali na za Kiyovu ziramata ngo uzaguze abakinnyi bakomeye twebwe Rayon Sports ifite ubuyobozi bwiza niyo wafata njyewe nkajya mu izamu cyangwa se na we toka duhitonde cyangwa n'aba ngaba barwataburana ba Feza na Bankunda Mace na bakaburimbo Rayon Sports ibara ryonyine nicyo kintu gikomeye tureka abakinnyi abayobozi bakomeye bakunda Rayon Sports bayikunda niyo wafata bano bana bo mu kademi bano bambara nuza iya sikora bano b'inyanza bacu batwara igikombe cya shampiyona ubundi Rayon Sports urayitiranya petit frere icyizero uzantu ngikura se Rayon Sports ni ikipe y'imana ubundi uyu ni umwana kuri njyewe ubundi Rayon Sports ni ikipe y'imana niyo mpamvu uriya muvandimwe numvise afite amankomoko n'uriya n'abapadiri bakunze Rayon Sports ni iki Rayon Sports ifite umugisha mwinshi mwe mutazi ni nayo mpamvu mwese muri hano niyo mpamvu nkubwiye ngo ibyo kuvuga ngo baguze abakinnyi bakomeye ngo bafite ngibiki n'ibiki n'abayobozi twebwe dufite ubuyobozi nta kidashoboka kandi nkwizeje ko iki gikombe tuzagitwara reka Imana itugirire neza iducangire irangi dushyiremo imiyaga iyi covid irangire ubundi urebe Rayon Sports yari ko hari abafana batangiye gukritika se uyu muperezida Mutaramona ngo yabaye umusirikare ngo byagenze gutya usanga ari umusirikare nimba ari igikona atarase okay wenda nimba yarabayeho umusirikare ibyo nibye ni na byiza yaba yararwaniye igihugu yanarwaniye na Rayon Sports oya nago shinzirege ntabwo ndebera mu mutima njyewe ntacyo bitwaye yaraciye hariya hashingiwe ya kipe sha gusa nyine ni urugamba ariko nta kibazo nyine nawe azahaje aduha ibyishimo ye kumera nk'abariya bavandimwe n'iki byose icyo nasaba abafana banjye bagenzi banjye nkanjye nka marayika shwanya gusa tuyoboke ikipe yacu n'abayobozi ubundi twebwe dukunda ikipe tugakunda na Rayon Sports ntabwo dukunda umuyobozi umuyobozi tumukunda hari icyo atweretse bitewe n'ibyiza yakoze nk'ubu n'urugero meya budara murenzi ngenda cyamwibukira ko yaduhaye igikombe tumaze imyaka 9 ntacyo dufite namuvunye ndamwibuka n'iki nawe rero nzamwibukira ku byiza nkore byo kuvuga ngo yaciye ngo hariye ibyo nta kazi ke nta kibazo wenda yaca ibisambo muri reyo wenda agakora umuti n'iki ibisambo bihari ntabyo cyaba agiye byiza mutubwire nimba hari oya nimutubwire se tubwire hari ibisambo bya biri muri reyo cyaba byore muvandimwe ubundi n'ubwino sha tujye tumwihorera buriya ari igihe umuntu ashobora gufata ubundi
umuntu afashe rero siporo nubwo abahinga mu kabande akeza agatera ibijumba akeza bakabikura akavuga tuko byaganya nakoze kimwe cy'agatatu tuyagira muri reyo nta kibazo ariko uyu mugabo ugiye kuduyobora rero siporo rwose nasohoke murebe nta nuwonze se nkubeshye muraje muramubona ndamubona azaza hanze bwa ngenda ashaka kugira ngo mugabo ariko se ipeti yarafite barize ahago turize ipeti ipeti nimba bwo afite ipeti rya reyo ipeti afite rindi nta ryo ngo hari ngo yaciye mu gisirikare ibyo ngo ibyo yaciye mu gisirikare eh buri guca mu gisirikare ubyo bya nabyiza nabyo byabateye ubwoba mwese oya naga ricyo cyose twebwe turabasite ubwo batwe turabasivile ariko ubundi rwose polarize iko fe gitubwire Nayo siporo ni ikipe y'Imana. Natabaye nka vice president wa mbere. Wabigenze uti. Sadat. Subiramo none simbise neza. Ugize ugiza ubibaye ngombwa ko Sadat aba vice president wa mbere. Mwabifata gute. Akatogara uri none se. Nawe ari kwivugira. Nase urumva rega n'umunyamakuru bari kubaza. Urumva ubundi reka nkubwize ukuri muvandimwe. Ubundi kintu dushaka muri reyo. Ntabwo dushaka abantu barya reyo. Ntabwo dushaka abantu baza n'ibintu byo kuvuga ngo ko turashaka kugira ngo twongeye twa rirendeje tugiye gishye asiye muraho muhurije ku buyobozi bwaje abafana we turabuhuje yewe nakugwa aze icyari buzane icyari buze kuzana muri reyo siporo n'ikibi muracyakira oya n'ukumuriza ubaze reka nkwereke hari giye abantu babavuga ngo n'ikiba kibi n'ukumuriza harya bayita iheta n'amase na Sadat yarabanani Sadat Sadat yaraturanye Sadat yaraturanye Yesu ubu ngo ari mu bunyobwa sari mu bunyobwa sari buse nimba mu bunyobwa bashe kubagonda imyaka ingana kuri atugonda atugonda mwebwe aratugonda ahubwo niyo mpamvu mu gifite kibazo aratugonda ruhuhe ahubwo yadufatanye ni covid yabikiye ahubwo icyo dushaka twebwe umuyobozi uyu nguyu ikintu navuga na mahirwe masa na mahirwe masa okay naguciye mu ijambo dusoza ikintu turi gusaba ubuyobozi Marayika turashaka insinzi bya byishimo byareyo dukunda byareyo nziza gikundira gukunda cyane atazakora none ubushobozi afite tuzamufasha urumva tuzakandagira mu keka dusaba akantu kamwe nimba mwishimye koko mukamwishimiye wewe mwebwe mu terere byose ikipe dukeneye ko igira umuterere kivugo cyabareye mwishimiye ubuyobozi mwishimiye cyatwishimiye mwishimiye kuba ubuyobozi bwa Sadat bwaravuyeho nimugerage nimutwereke ikintu akagira kugarura Sadat yana buri kanya ba Sadat warakoze mwishimiye ngaho nimwishimire ubuyobozi bwaje aho nubwo mutarabumenye nge ntago ndamu oya nge ntago na nose nakwishimira ntamubonye naze mwishimire musuhuze mugere muvandimwe ikipe ugiye gufata ni ya rubanda ikipe ugiye gufatiraga ni igihugu ni ya rubanda igihugu ya rubanda oreyo dukunda oreyo nziza gikundira oreyo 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 igihe uri mu kibuga abafana bawe turirimba twambaye ubururu n'umweru numva abivuga iki ahubwo banza umbaze ibibazo mvuyemo n'ibyishimo mfite wowe uvuye mu bihe bibazo se imboga mbi zivuyemo nkono izihe n'umutubuzi yararangiye umutubuzi ni nde wese se umukomisiyoneri mwari mwatuzaniye inde se umuzi se Sadat rero komisiyoneri se mwese wowe wabonaga ari umuyobozi yavuye heze umuntu yiga imishinga nta nkoko yatunze iwe mu rugo ariko urwanda utabura ko Sadat mwamusingije mukishimira ko yateje imbere Rayon Sports nyuma Rayon Sports se wowe yateze Rayon Sports imbere wowe ariko mwigeze mwamuririmba mbere iwawe mu rugo se oya iwanje se kuri stade mwajyaga muririmba Sadat Sadat uramuvuze uramuvuze na buri fura yanjye umutubuzi mwatuzaniye rero se wizeye ute yuko uyu mushyashya we hari impinduka azazana twebwe turashaka umuyobozi ko bitangaza turashaka umuyobozi uvuga ngo Rayon Sports twege Rayon Sports yacu kandi ndabanza nkashimira abanyarwanda bose nkashimira na perezida w'igihugu byose n'abarorisi iyi kipe iriga muvandimwe
wizamo uteyize nago wayituburire n'Imana yagona bibanzwe n'ikirere uvuga fe n'impamvu nawe uhagaze n'impamvu uhagaze ahangaha nuko nawe waje gutarama kuri urahembwa urahembwa amafaranga menshi n'umuzi kubera kwa resiporo Sadat se hari amafaranga akwiye muri resiporo nkunje kumbaza bya Sadat uramutubuze uramutubuze simushaka uramukomisoni nawe ushaka ese muhuye muhuriye nk'ahantu ho muri ho mu isoko ugenda bamubwira ngo iki ubu ngo koko bamwirukanye nagira ngo amugure nya na mahira umugore nagure nya yizana nka muzi nyanya yizana na una muhaye nya nka muhaye nyanya eh Sadat ya boya wena ya Sadat Nonya natambire. Hanyuma rwarutabara bakinyi bari muri sport benshi ko bagiye. Mwizeye yuko umperereza amashyari bubagarure. Wigeze wumva umuntu avuga ngo Respo kuva Respo ibaho. Wigeze wumva ngo yabakinyi 45 yabakwese. Icyakabiri kandi umuyobozi ugiye kujyaho. Abanza be ku bakozi Sadat yazanye. Yazanye mwene wabo azana murumuna we. Azana umugore we azana bose abirukane bose abantu bari muri sports adate bari ku bose bate bijyana yaje rumutubuze azana mene wabo azana bose azana gucya byose umuyobozi ugiye kujyaho turashaka ikipe tuyubake dushwanyaguze ikipe ni y'abanyarwanda nimo mvuga ni kirere kiba kimeze neza wose wazana Sadat yibwirize niwakoranye nawe niwakoranye nawe yibwirize niwabanye nawe yibwirize Jean Paul yibwirize amagambo yavuga kajya agenda asanye na Sadat cyayi bangwa ngo bangwa ngo cyayi nabaho mase babwije jambo rizimo kuva nabaho na mwana wanje nzatuma umusilamu kwera Sadat umuntu umusilamu agira amabara nkari niwo mu Rwanda ishaka ni FPL cyangwa ni Gatolika ikipe ni iyo wa mbere mu ryagiyeho yaje tunguranye ariko wa kabiri sibyo no mu Rwanda arimo aramvugira mu nkamwe ngo wanyanze ngo Sadat yaje tuye muri karitsiye none Sadat ntabwo tugomba kumwimura nubwo tutazi uko yaje Sadat ubundi yaje atanga prime kandi prime nanjye nayitanga gusa ngize amahirwe niyo nagira ngo petting nkatombora 500,000 ntabwo naza ngatanga prime niba moto yatwara abantu na moto nayitanga nkagira ngo igurisha ubwo ikiza ratambonye umuyobozi wenda nubwo turimo kubyina kubyina mbere y'umuziki gusa njye numvise ngo ni uw'Inyanza nkurikiza ko Inyanza niyo mpamvu ubona muvunyi tumwemera kuko nabano wenda muvunyi ntabwo avuka Inyanza ariko Budara avuka Inyanza tumukunda kuko wenda ari ku gicumbi cy'umuco ariko bitashatse kuvuga ko kubananye nitwa Abanyanza ntabwo ari ukuvuga ngo Rayon Sports ikundwa n'abantu b'Inyanza gusa Rayon Sports ni ikipe y'abanyarwanda bose sibyo no mu Rwanda hose twagiye tuzenguruka ibihugu kubera Rayon Sports ahubwo njyewe ikintu nakagombye kukubaza njyewe ndashaka umuntu ugomba kunjyana muri bya bihugu nazengurukaga uyu nawe aze afite gahunda yo kunjyana muri bya bihugu nazengurukaga kumva ngo Rayon Sports ni ikipe igomba kuzenguruka mu bihugu bya Afurika pana kuzenguruka ibihugu byo mu Rwanda ngo igiye gukina wenda nugeza Etincelle ku Gisenyi ngo igiye gukina za Kirehe hirya no hino ahubwo ni ikipe nshaka ngiye ku giti cyanjye umuyobozi ijyana ahantu kure hashoboka atabikoze ni kuvuga ngo icyizere mufite none cyazaraza amasinde uzi ikintu cya mbere Sadat yaje atwishemo ariko ndizera ko yaduhaye kumenya ubwenge tukamenya icyo dutekereza ubwo gutekereza ni ugushyiraho umuyobozi nta muntu ugeze utuvangira nta muntu ugeze udutekerereza ni ugushyiraho umuyobozi w'umukomisiyoneri yari umukomisiyoneri wandi ubundi Sadat ahubwo Imana ijye umuha umugisha kuko njyewe ngiye kumutuka sinago wibwire ngo nawe nimene inda njye nzajya mvugisha ukuri kwanjye ngiye kumutuka buri muntu mutanga n'umushobozi ntabwo ujya kwirirwa guhangana nawe umuntu mudashoboranye wenda kuvuga ngo Sadat afite ubushobozi wenda burenze ubwanjye ariko ntabwo afite ubushobozi bwa Rayon Sports ubwanjye araburengeje impamvu tumwite umukomisiyoneri buriya ari ikipe twebwe twagurukanye manditse rero n'abantu ba Jaberi n'abandi bose Jaberi ajya mu ikipe muri Goromani irabyibuka nose ubukomisiyoneri buri bwo ngumbaza n'ubuhe ariko indege yakateye Kicukiro niwe yarakateye ubukomisiyoneri buri ngo bwajya kumbaza n'ubuhe ni ikintu cya mbere buriya bukuru uzi ko bukuru tutamwirukanye bukuru yaraguze yaramugurishije nose ubukomisiyoneri Sadat yaje ameze n'ikitso Sadat yaje ameze n'umuntu utuma Sadat yaje ameze n'umuntu ugize ariko ikintu ushimira Imana iyi televiziyo ni kituruhure by'umwihariko uretse wivuga amagambo menshi kamabwirije amajyanyuma wenda reka mvuge amagambo make sibyo muvandimwe
Nge ndishimye. Nayo tuvuge. Ariko mukushimisha kwanje. Ubone nyiravuga ati ningira amahirwe Sadata akavaho. Nzakora anniversaire. Oya Sadata. Anniversaire. Ubuje kwitwa. Sadata yavuye ubwo narekoze. Ubwo wagiyeho nayoborereyo. Ikirongo. Neza. Nge na ubwo nzagutumira wongera ugaruka iwanje ngubwira ngo yese. Sadata impamvu vuze ngo Sadata yavuka ahantu heshi. Nge nitwa Nyamasheke. Urumva ndi umutoka mbare. Ibyo bita mu Giswahili nyine umutoka mbare. Ni umuntu uturuka kuri ahantu mu gihugu. Ibaze kuba naje saa 9. Perezida washyizeho ibya Covid akabikura akavuga ati Covid mugende mwegeranye. Niyo mpamvu nazamutse naritiko. Saa 8 z'ijoro. Urabona ku ijisho rya hewalaye. Ntabwo ari ukukubeshya. Ngiye ni mutoka mbari. Hahandi karibu n'imipaka nyine. Ariko ikintu cyiza impamvu uze ngo Sadata avuka ahantu henshi yaratangaje. Ni uwo mu Ruhango. Ni uwo Inyanza. Za Muganda mure hirya iyo ngiyo. Ni uwo Ibicumbi. Kicukiro. Ahantu hose za Rweza amenyo. Sadata niyo mpamvu avuka ahantu henshi. Ariko. Kubera icyo yavugaga aho hose. Nyine ni kwa kundi. Ntabwo mbivuze. Ni kwa kundi nyine ubuza. Udafite ukuri uticaye ku ntebe ngo uvuge ngo ngiye nicaye ku iyi ntebe nyihamyeho baravuga ngo ntuzasaba igitoki utarateye isina si ibyo byose se utapfumbe ubwo ukeneye igitoki kibyara umutobe wahajya mu bapadiri ukayivana kuko buriya zira leta zirengwa ni kwa kundi nyine ubwo muvandimwe karagaciyemo ariko icyo nakubwira cyo ntabwo tugikeneye umuyobozi nka Sadata tuvugisha ukuri mwese muri Covid Covid yaje ari icyorezo ariko icyo bita Covid twaracyibagiwe ahubwo twumvishe Sadata Sadata ni muntu ki niwe ntabwo mbivuze ariko ahubwo yagize inkuru irenze icyorezo urumva yagize inkuru yaravuzwe cyane yaramenyekanye kurenza icyorezo ahubwo ngiye ikintu nasaba Sadata yaza kishyura nk'ikipe nka Rayon Sports kuko yatumye amenyekana ntabwo Sadata twari tumuzi yaraje tujya muri Goroma tujya muri Kenya tujya za Mozambique tujya za hena za Burundi araza yishushanya ku musaza muvunyi Paul yari tugejeje mu matsinda aramubwira ati muze ibihumbi ijana ibihumbi miliyoni icumi atanga udupirime icyo dushaka bazane ni kwa kundi urumva araza mwiyoberanyaho atanga prime atanga ibiki amera nka wa mukobwa ukugereye mu rugo vuba ufite umukobwa mwiza amera nka kagasore kageze mu rugo ufite umukobwa mwiza urumva akaza akakubeshya akavuga ati mu mukobwa wawe yapuke se yageze bamwita marayika ni jenda hasa rupongo y'Inyamirambo icyo ngiye ko namubwira perezida ugiye kujeho ku buyobozi bwa Resport ntago icyo namusaba hatwize ibintu adafite n'ubushobozi ngo azatubwire ngo azatwubakira stade ngo azatubwire ngo azadukora ibintu adafite we natubwire ubushobozi afite twe tumufashe nk'abafana niba turi fani karibu 45 dufite ubushobozi bwo kwatwa miliyoni 12 tukazitanga mu cyumweru kimwe dufite ubushobozi bwo gufatisha perezida uriwo naza tubwire ubushobozi afite atwubakire siporo tumufashe nk'abafana naza ngo atubwire ngo afite imishinga agiye kubakira stade ngo afite ubufasha bwayo naza ngo atubwire ibintu adafite ubushobozi tutazakora natubwire ubushobozi bwe tumufashe nk'abafana icyo navuga ikindi nk'ubu turishimye nka Rayon Sports wumve ngo nitwe kipe dusigana mu Rwanda nyuma na za etenseri na za kizo nitwe dusigaye tutariyubaka nitwe dusigaye tutaragura abakinnyi nitwe dusigaye tutarapimisha ikipe ariko ubwo tubonye perezida ndakeka ko ibintu bikemutse tugiye kwita ku ikipe yacu nk'abafana na perezida kandi ujeho nawe adufashe atwubakira ikipe aze tugire gutegeka ku ikipe yacu nuko nka Isaro Pongo nyamara ndakubwira tora Kagame ikizere tumu Cheo wazaza nicho kizatuma tumutora umubyeyi wacu niwe mubyeyi wacu perezida niwe mubyeyi abandi bose barabesha perezida niwe mubyeyi tuzagutora 100% abandi bose barabesha kandi turi yarangiye